This is John BTV present kabisa. Ibyo BTV ihababereye hano ku impanuka yabereye hano cyane. Nk'uko turi twabasezeranyije ko tubagezaho igice cya kabiri kijyanye n'iyi mpanuka uko yagiye iba, twagiye tubakurikirana amakuru neza nk'ibisanzwe hano mu murenge wa Muhima ufatanye hano n'ikiraro kigana ku murenge wa Kacyiru kabisa muri Nyarugenge. Hano ku Muhima habaye impanuka. No mu mashusho usanzwe n'ayo mafoto uko twagiye tuyashakira tukayashyiraho, byari ibintu bitoroshye. Duherukana mu gice kindi tuvuga ko habaye impanuka ihitana abantu batatu, abandi babiri bari kwa muganga, ariko ubu ngubu aho bugeze aha ngaha muri aya masaha nk'ibisanzwe. Hano ku Muhima habaye impanuka. Telefone yaterwa naho uri kutureba uri cyangwa na ikoranabuhanga uraba ukoresheje. Twakomeje gukurikirana amakuru dusanga hamaze gupfa abantu bagera muri batandatu. Ba mbere batatu bari bapfuye. Ubwo twakomeje dushakisha andi makuru cyane nk'uko twabyemeje kujya tuyabagezaho, dusanga hamaze gupfa batandatu. Ubu tuvugana abarembye ni abantu batatu barembye, ariko umwe niwe urembye cyane bikomeye, turi bwizere ko ari maze gukira. Hano ku Muhima habaye impanuka. Kwitabwaho n'inzego zibishinzwe z'ubuzima. Twakomeje rero twegera abaturage nk'uko Hano ku impanuka Muhima yakomeje habaye bisa impanuka. nk'aho iteza embouteillage hano ku Kinamba. Imodoka zaturukaga ruguru ku Kinamba cya kabiri zari zahafunze kabisa, izituruka haruguru mu mujyi, ubona ko ari uruvunganzoka rw'urujya n'uruza, imodoka n'abantu byari bitoroshye. Kuvuga ngo hari umuntu mufitanye gahunda waturukaga muri Nyarugenge hejuru cyangwa aturuka Nyabugogo cyangwa aturuka hano ku Kinamba ngo mufitanye gahunda muraza guhura, byari ibintu bitoroshye. Ubwo twegereye umwe mu bantu bari bari aho ngaho Hano mu masaha y'umugoroba, twagerageje habaye gushakisha impanuka. Kuri basi kugira ngo tutavuga ngo nitwe tuba turi kubyihimbira, namwe muraza kugenda musashinga kuri andi makuru. Twegere uno musore tumaze. Musore, bite? Ni byiza. Amakuru? Ni meza. Ah, ndi kubona hano nawe, reka nkubona hano, ndavuga nti reka nkwegere mubaze: ese iyi mpanuka yabaye uhari? Iyi mpanuka yabaye impari. Njye amazina yanjye nitwa DJ Clever. Twagiye kubona tubona igikamyo kiramanutse kiruka cyane, cyacitse feri narangiye dufite ubwoba, kigeze hariya hepfo kiba kirenze umuhanda, nuko kibakisha umuntu. Ubwo rero mana yanjye, ubu umuntu ufite umuntu muri Kigali arimo arahamagara ngo yumve Urakoze cyane kabisa, umusore arakoze cyane. Reka natwe tugomeze tubagire tubakurikiranire andi makuru cyane. Ikintu usabwa ni subscribe, like, share and comment kugira ngo tugume tubane no mu bindi biganiro ndetse n'andi makuru atandukanye. Murakoze cyane.